Rwanda ni igihugu kidakora ku nyanja. Ibi bisobanuye ko u Rwanda rukoresha ahanini inzira y'ubutaka mu kohereza no gutumiza ibicuruzwa mu mahanga. Ibicuruzwa byinshi biva cyangwa se byinjira mu Rwanda bitwarwa n'amakamyo manini azwi ku izina rya rukururana. Birumvikana ko abakora umwuga w'ubwikorezi bw'ibiremereye bakoresheje amakamyo bafite uruhare runini mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ivuga ko buri mwaka u Rwanda rutanga akayabo ka miliyoni 350 z'amadolari kuri serivisi y'ubwikorezi bw'ibiremereye bukoresha amakamyo. Amenshi muri aya mafaranga yigira mu mifuka y'abanyamahanga kuko usanga aribo benshi bari muri uyu mwuga kurusha Abanyarwanda. Imibare itangwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda igaragaza ko umubare w'Abanyarwanda bari muri uyu mwuga ugeze kuri 14%. Abashoferi batwara aya makamyo ni abantu b'ingenzi muri uyu mwuga. Nibo bakurikiranira hafi ibicuruzwa mu gihe biba biri mu nzira biva cyangwa se byinjira mu Rwanda. Gutwara iyi kamyo ni akazi gasaba imbaraga, ubwitange no kwihangana bitewe n'ingendo ndende cyane bakora. Aba bashoferi bakunze kumara igihe kirekire batari kumwe n'imiryango yabo bitewe n'ubutumwa bw'akazi baba barimo. Aba ni bamwe mu bashoferi b'Abanyarwanda batwara amakamyo manini ya za rukururana. Abenshi muri bo bambuka imipaka y'u Rwanda bakajya mu bihugu nka Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, muri Congo n'ahandi hatandukanye. Bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'abashinzwe umutekano mu muhanda cyane cyane abo mu bihugu bya Uganda, Kenya na Tanzania. Ikibazo cya mbere gikomeye ni mu nzira, polisi zo mu mahanga zikunze kutadufata neza. Hari ubwo tugera mu mayiriyo ngiyo babone izi nimero zacu bakumva ko babonye icyo kurya, bakumva ko utagomba kuvaho ntacyo basigiye. Kandi mu by'ukuri natwe impamba tuba dufite ntibinaduhagije cyane ko ibibazo ari byinshi murabizi namwe, ugasanga icyo ari cyo kibazo gikomeye cyane. Icyo gihe ni nko kwigura kuri ya mpamba ufite muragabana. Nuko duhora n'ibibazo byinshi cyane cyane polisi mu muhanda, kubona nk'inamba y'u Rwanda cyangwa se inamba ya Congo cyangwa iy'u Burundi. Icyo gihe nk'umupolisi ngira ngo abayumva ko ariyo makiriro ye, ntabwo ushobora kumuhitaho ku byaba byose. Hari n'igihe iyo bibaye ngombwa afungwa n'amapingo ukajya gufungwa mu gihe ubuze amafaranga yo kuba yakwishyura. Abapolisi ntereye i Bugande kugera Kenya na Tanzania. Abapolisi baho mbega ruswa yarabamunze, ni ukuvuga ngo ni ihame mbega ntabwo ushobora kumucotamo aya mafaranga. Ndetse n'abitwa n'abafande babo bakabakontoroye, aho usanga aribo bafatanyije nabo icyo kibazo. Kuko baba basa abo ngaho batoya bakizo ruswa bashyira bashebuje. Nta kibazo rwose ruswa bo ni nk'ihame, ntabwo wamucotamo aya mafaranga, ibyo ni ibintu bizwi. Ndetse ahubwo niyo utayabonye ashobora no kuguhimbira andi makosa yandi utakoze. Hari ikintu bafite bita kamera, iyo bo bayita toci, kiriya gipima sipidi, gipima umuvuduko. Ashobora no kukigutunga aho udafite n'umuvuduko akakubeshyira ko wirukaga ari uko kwiyenzaho ugutamaho amafaranga. Hari aho bashobora no kukwambika amapingo kubera ko bahita bakugera mu rukiko ukaburana bakaguca amande nyine bakagufunga. Mu by'ukuri ngo ugiye buriya saa zina wazirya mbisi, sibyo? Ntabwo tuba turi iwacu, tuba turi mu mahanga.
ureba rero nyine ukuntu wakwirwanaho kugira ngo ubone wahava ushobora nuko washiriwe mugenzi wakagukopa mukurikiranye mbese ni ibibazo bikomeye cyane. Tukaba dufite n'ikindi kibazo cyane cyane kitugora, parking yo ku ngambo ya Uganda ku mupaka aho bita Maraba kuri kote ya Uganda. Kenya ho barayubatse ariko Uganda imodoka usanga nka trailer usanga ishobora kuba yahavunikira amarasoro ipini gaturika hari n'izigo rwose muri parking kandi utagiye muri parking ni ikibazo. Ugomba guce ugomba byanze bikunze kunyura muri parking kuko bafite abantu bazikodesheje kugira ngo binjize. Ugomba kwinjiza mu modoka ugasanga imwe yaguye ugasanga indi amarasoro yashwanyaguritse ugasanga sashe yacitse. Icyo nicyo kibazo cyane tugira. Twegereye umwe mu bashoferi bakomoka muri Tanzania maze agira icyo avuga kuri iki kibazo cya ruswa mu mihanda banyuramo. Barabarani kwa Rwanda nafikiri hakuna usumbufu zaidi naopata zaidi ya kupita tu askari wote wanakuwa ni wako fair tu, kwamba kama una matatizo ya gari yako ndio unaweza kusimamisha. Kama anakwenda mwendo kasi tofauti na speed ya kwao ni kweli na kusimamisha. Maswala ya kuonga ya rushwa hapa kwa hapa ndani hapa hakuna, hata barabarani hakuna ya maswala sijawahi iona. Kwa mimi kwetu sisi masuala kama haya yapo. Unakutana na askari njiani anaweza kusimamisha, naona ukampa kitu kidogo kafanikiwa kwa ile jambo lako ambalo linakukwaza kipindi kile. Mu Rwanda hari ishyirahamwe rihuza abashoferi batwara amakamyo ya za rukururana. Ni ishyirahamwe ryashinzwe mu mwaka w'1992. Ryashinzwe rigamije kurenganura abashoferi b'amakamyo no guharanira ubumwe n'ubufatanye mu ngendo bakora imbere mu gihugu no mu mahanga. Virishira hamwe ryabaho abanyamuryango baryo bavuga ko ritigeze rigira ikintu gifatika ribagezaho. Ngo abariyoboye mbere bagiye bashyira imbere inyungu zabo aho kugira ngo ishyira hamwe rigirira akamaro abanyamuryango. Association twari dufite mbere urebye mu mikorere yayo nago yari myiza. Ariko ubu kubera ko twatoye indi association turabona benda ko ari kizatugezaho izatuvuganira nta gihe tutwahemye kubibabwira ariko ntacyo batumariye. Twari dufite association bitaga inge ACPLRWA yacu yabanjemo abayobozi navuga batari bahwitse n'abantu mu by'ukuri batatubaniye babaye inkundamugayo ntabwo babaye inyangamugayo badukoreye ibintu bibi cyane inshingano zabo ntibazubahiriza. Cyo kuri ubu ngubu komite yari iriho mbere wari perezida Murenzi n'uwari umwungirije vice perezida Manuel abo ngabo twarabahagaritse ubu twatoye komite nshya yindi yo kuduhagararira. Ubu rero nyine tutangiye kuzamura mbese tutangiye kugira ngo twubure umutwe mbese noneho dushyire ibintu mu buryo turebe none uko association y'abashoferi yazajya ituvuganira. Mu kwezi kwa gatatu umwaka w'2012 iri shyirahamwe ry'abashoferi batwara amakamyo ya za rukururana ryabonye ubuyobozi bushya bwaje busimbura ubwariho kuva muri 1992. Tuzinde Narcisse ni umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ry'abashoferi batwara amakamyo ya za rukururana mu Rwanda. Arasobanura ibibazo byagaragaye mu ishyirahamwe mu gihe cyashize hagati y'abanyamuryango na komite y'ubuyobozi baje basimbura. Ndabanza mbwire nk'umuntu umwe cyabiri
bashakujisha ubuyobozi n'izindi nzego n'abanyamuryango ahubwo ko babireka bakaza tukicara tukareba icyakubaka abanyamuryango kuko abanyamuryango nibwo rwego rukuru ntabwo ijambo ry'umwe rishobora kumvikana ariko twebwe nubwo yabo umwe cyababiri bashaka kuyobya ntabwo ari byiza kuyobya ubuyobozi ahubwo abantu icyo bashaka ni ukujya hamwe kize cyangombwa bagakora ikintu kimwe cyubaka kidasenya okay ibibazo habajemo ikibazo cyo kunyereza none abanyamuryango umutungo abanyamuryango babibona nabi biza kujya mu nzego zose birananirana ariko tujya ku rwego rw'umuvunyi urwego rw'umuvunyi rutwereka inzira nziza tugomba gucamo uko iminsi igenda ishira ibintu muri iri shyirahamwe biragenda bisubira mu buryo abanyamuryango bongeye kurigirira icyizere bitewe n'ubuyobozi bushya buhari Muri iki gihe iri shyirahamwe rigizwe n'abanyamuryango barenga 340. Kuba umunyamuryango usabwa kuba ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga rwa kategori E. Buri mushoferi ubarizwa mu ishyirahamwe atanga umusanzu w'2,000 by'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi. Ibihumbi 200 ni ibyo gufasha ishyirahamwe naho 500 bisigaye bikaba ibyo kwizigamira. Uretse gufasha no gukurikiranira hafi abashoferi iri shyirahamwe rinazirikana abagore bashakanye n'aba bashoferi. Abashoferi b'aya makamyo ni abantu bahora mu ngendo zo hanze y'igihugu. Abagore baba bashoferi nabo bibumbiye mu ishyirahamwe kugira ngo rijye ribakemurira ibibazo bimwe na bimwe mu gihe umugabo ari mu butumwa bw'akazi. Nk'ubu umutwara ashobora kuba ahari adahari nawe ubwawe nta bushobozi ufite bwo gukemura icyo kibazo tuvuge urugero wenda umwana arwaye cyangwa se yirukanwe nko ku ishuri ikibazo cya minervare icyo gihe uritabaza association yanyu y'abadamu b'abashoferi bakaba bakuguriza n'ayo mafaranga ukagenda ukishura minervale y'umwana umwana agakomeza kiga igihe cyagiye umutware yagarutse ukaba waza ukishura ukabura ikemuye ikibazo ACPLRWA ishyirahamwe ry'abashoferi batwara aya makamyo manini rinatanga ubujyanama ku banyamuryango bujyanye no kwirinda icyorezo cya SIDA. Abashoferi b'aya makamyo bafite ibyago byinshi byo kwandura agakoko gatera SIDA kuko bahora mu ngendo nyinshi ndetse bamara n'igihe kinini batari kumwe n'abo bashakanye. Urebye ibibazo umushoferi agira nta n'ubwo wabona n'icy'umuhemba ari uguhangayika mu nzira. Polisi zo hanze ntabwo ari polisi yo mu Rwanda. Iyo ugeze hanze uhura n'ibibazo byinshi polisi, iminzani, inzara niyo n'abo bagore aho anyuze hose uwo bavuganye w'umusasiye ni umukobwa ni umugore n'igitsina gore aho anyuze hose ni igitsina gore w'umutekeye ni igitsina gore kandi cya gitsina gore kitoje kubeshya kitoje mbese gahunda y'umaraye ahubwo ngiye navuga ko n'abashoferi bitonda banihangana mu bihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba hashyizwe ihuriro rihuza amashyirahamwe y'abatwara amakamyo manini Iyi ni imwe mu nzira yo kumenyekanisha amakuru vuba kugira ngo umushoferi uhuye n'ikibazo ari mu kindi gihugu abashe kubona aho yiyambaza. Ishyirahamwe ry'abashoferi batwara za rukururana mu Rwanda ryagiye rihura n'ibibazo bitandukanye mu myaka yashize. Ibi byatumye ritabasha kugera ku ntego ryari ryiyemeje. Ariko
hagiyeho ubuyobozi bushya ufite gahunda ndende yo guhuza abanyamuryango kugira ngo bavuge rumwe hagamijwe gukorera hamwe no gusakaza isura nziza y'igihugu aho bagera hose.